Nta magambo akomeye cyane nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame yagarutseho, aho yatigishije ibitangazamakuru byandika ndetse ngo ategise yewe n'ibinyamakuru byo muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo byijandika muri propaganda zikomeye ngo zirimo izo gushiramo Felix Antoine Tshisekedi akanyabugabo ngo bazatere igihugu cy'u Rwanda, ndetse avuga neza ko u Rwanda rwiteguye kurwana intambara na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo mu gihe byaba ngombwa. Perezida Paul Kagame yabigarutse mu magambo akomeye, ngira ngo tumaze twasesengura neza ubundi mwerekeze ku kibuga cy'u Rwanda ku mirongo y'imbere ku rugamba, umenye neza uko byifashe, muze mukore subscribe buduhurire hamwe kuri iyi page, ubundi tuzirambure 5 kuri 5. Nimba ari ubwa mbere kora subscribe, nicyo kintu cy'ingenzi ngusabye yewe muntu, ibintu ko byakomeye ko ibintu byafashe ndetse irangiye ikagera ku yindi ntera. Nyuma y'uko nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame noneho avuze aya magambo k'igihugu cye cyiteguye kurwana na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, ndetse ng'igihe yashotura u Rwanda noneho ngo byaba bibaye bibi kurushaho, ngo igihugu cy'u Rwanda cyahita gifata Repubulika ya Demokarasi ya Kongo kikacyomeka neza neza kuri iki gihugu, ngo twaba tubaye igihugu cya mbere muri Afurika ngo kinini. Nanone kandi ku rundi ruhande, urebye ku busesenguzi bwimbitse bwagiye bukorwa n'imwe mu bitangazamakuru bikomeye, bavuga ko umurwa M23 mu duce tubiri imaje kwigarurira, haba ngo Kivu y'Amajyepfo neza neza ngo yose yenda kufatwa, ndetse wongewe na Kivu y'Amajyaruguru ngo bakiyongera mu duce u Rwanda dufite, ndetse abaturage batuye muri ibyo bice bemeza neza ko igihugu cy'u Rwanda ari cyo gihugu cya mbere cyiza mu kukibamo, ngo byaba bibayeho neza cyane, ndetse ngo ku rwego rwa nyuma ibintu byo bintu bakishimira no gufashije ngo umutwe wa M23 ngo kubona amakuru y'ibanga ngo abafasha ku mirongo y'imbere ku rugamba, ngo bigirwamo n'aba baturage bemera cyane nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame. Si ibyo gusa kandi, ngo nuko aba baturage nabo ngo iby'urugamba ngo barabizobereye ku rwego rwa mbere, ku buryo ngo bafasha igihugu cy'u Rwanda gufata iki Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ngo bakayegurira, nyuma y'uko ubugome Felix Antoine Tshisekedi Kirombo abakorera, nyuma yo gufatanya n'umutwe witwaje intwaro wa FDLR ngo kirara mu baturage umunsi ku munsi, bakaba barira ko bafite ubutegetsi bubi bwa Felix Antoine Tshisekedi bufatanya n'iyi guverinoma y'ikibi neza neza, ngo irara mu baturage igafata ibikoresho byabo ndetse ngo n'ibyo batunze byose ngo bakabipfisha ubusa, ndetse ngo inka yewe ngo barazirasagura mu propaganda bafite ngo niyo ku rwego rwa nyuma, ngo ibyo mwabonye mu Rwanda noneho ngo nibyo birimo kubakorerwa. Nanone kandi Paul Kagame ngo yagakwiye kuba abatabaranga iki gihugu neza neza, agakiyongeraho kongera akakiyobora. Ibi byose byagiye bigarukwaho n'abasesengura hafi ibya politike, ndetse ngo ibirimo kuba Felix Antoine Tshisekedi byose ngo birimo kugenda bimutitiza, nyuma noneho atangaje amagambo akomeye ngo yiyamamaza ngo yari ibeshe cyane kuba yatangaza aya magambo, kuko nyakubahwa Perezida wa Repubulika kuri confidence nyinshi yuzuye ubwenge, ndetse ngo incabwenge z'u Rwanda neza neza ngo ziri ku rwego rwa nyuma muri politike, ngo bigaragaza neza ko bahambaye mu rwego rudasanzwe. Amagambo yatangajwe n'uyu mukuru w'igihugu yakomeje gusesengurwa na bimwe mu bitangazamakuru, ngo yewe n'ibya unclassified ngo byaraje ngo birasesengura, ngo byemeza neza ko ngo igihugu cy'u Rwanda noneho ngo cyaba kigiye mu ntambara bwa mbere ngo n'igitoranya kwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame. Gusa nanone ngo igihugu cy'u Rwanda kitabyimbye uyu musirikare, ngo igihugu cy'u Rwanda ngo noneho cyagira ku rwego rwa nyuma, niyo umuturage wo mu Rwanda umubwira ngo tora undi mu Perezida yewe ngo nabyo yakozwa, ndetse ku rwego rwa nyuma ngo nyakubahwa Perezida wa Paul Kagame ngo bamwiyumvamo ku rwego rwo hejuru, nyuma y'ibikorwa bidasanzwe yagejeje ku baturage haba iby'umutekano n'ibindi narondoye muri iyi nkuru. Gusa si ibyo gusa kandi, Felix Antoine Tshisekedi Kirombo nyuma y'uko ingoma imururanye muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo i Kinshasa, ndetse ngo ubu akaba arimo kwifuza ko yava no ku butegetsi bw'iki gihugu kubera ibibazo by'intambara bicyugarije M23 muri operasiyo z'urudaca irimo gukora, nyuma y'uko none ngo yifotoranyije n'abasirikare b'abazungu ngo arimo guhabya ngo yewe igihugu cy'u Rwanda ngo ibi abaturage ngo babyakire nabi cyane, ngo ubwa mbere umuperezida wo muri Zaire ni gute yakwifotozanya
n'uyu n'aba bazungu tuzi neza ibyo bakorera muri ubutaka bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo, ahubwo ngo ibisa nk'imyigaragambyo bishobora kuba birimo gutegurwa mu buryo bukomeye. Dore ko abamotari yewe n'abashoferi ngo batangiye kuvuza amahoni neza neza basakuriza mu nzira nk'icyarimwe. Ibi byose bikaba biteje inkeke mu buryo bukomeye nyuma y'uko hagiye hanze ifoto Felix Antoine Tshisekedi Kirombo yifotonya na bamwe ngo mu bazungu, ndetse neza neza ngo bose ngo bangurunuka n'abamwe mu Banyekongo kubera ibyo bakorewe mu rwego rwo kugira ngo bibe iby'amabuye y'agaciro ngo aherereye muri kiriya gihugu. Ngo bamwe barabarashe bumvishe operasiyo zitandukanye zagiye zibera muri iki gihugu zirimo ngo isoko rwika umuzungu neza neza ngo bakamwotsa mu gikaraye kugira ngo azasubire iwabo. Byari ibintu bikomeye ibyo byose ngo babikoraga neza neza mu mamesa ngo yavuga mu biti byo muri icyo gihugu n'ibyo hambere ngo igihugu cyarugarijwe ku buryo bukomeye. Ngo abazungu baraza barakiveyuka ku buryo bwa nyuma, ndetse ngo aho byageze bafata umwanzuro ukomeye cyane urimo kubatwika kugira ngo basubire mu bihugu by'iwabo. Ngo ibi bihugu ngo byari byaraje neza neza mu bihugu by'abakoloni, ngo ariko bigeze muri Repubulika Demokarasi ya Kongo ngo biricara neza neza birasesengura bisanga ngo ariho ngo hashobora kubangaza vubukire bwose ibyo bihugu ngo byagezeho, haba iby'amabuye y'agaciro ndetse ngo n'ibikorwa bikomeye Imana yagiye ibihera mu buryo bw'ibanga rikomeye. Ngo ibi nibyo byatumye Kongo ngo yugarizwa n'ibi bibazo no kugeza na n'ubu bitari byarangira. Ngo ariko bitunguranye ngo ukaba na Felix Antoine Tshisekedi Kirombo ngo utazi ibyo akora ngo yifotoranyije n'ibi bizungu, ibi byakomeje kuvugwa ndetse ngo bitangazwa na bamwe mu bakomeye hari muri Repubulika Demokarasi ya Kongo ubona ko badashyigikiye ibi by'ibi bikorwa bya Felix Antoine Tshisekedi Kirombo. Si byo gusa kandi ibyo bikorwa bikomeye arimo gukorera abaturage nyuma y'uko igihugu cye kirimo intambara arimo kwitabira imikino neza neza ukabona ko yishimiye ibirimo kubera kuri ubutaka. Ngo ariko amakuru y'ibanga yaje kugaragazwa ngo nuko ngo ameze neza nk'uwateza Abanyekongo cyane cyane ngo bavuga ururimi rw'Ikinyarwanda ngo biyemeje kuba ngo babamaraho ngo bakabatsemba, ndetse ngo ubu bikaba ngo ari ibikorwa ngo byiteguwe uburyo bwa nyuma ndetse ngo byatangiye no gushyirwa mu bikorwa. Ngo M23 ngo niyo iri guhangana isubiza inyuma ndetse irengera aba baturage nk'uko yabyiyemeje umunsi ku munsi. Nubwo yibasirwa ku rwego rwa nyuma ariko ngo ibikorwa ikora M23 ngo nibyo gushimirwa, ndetse ngo bagakomerwa amashi byaba ngombwa ngo bagahabwa n'umusara. Muri izo nkuru zikomeye akaba arizo zirimo kugenda zigaragara ku butaka bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo. Si ibyo gusa kandi ahirwa Kanyabayonga humvikanye urusaku rw'amasasu ndetse menshi akangarana, abaturage batangira kwirukanka. Bivugwa neza ko sharing zakozwe n'igisirikare cya FARDC ngo zaje kugira ingaruka zikomeye ku baturage. Abasivili ngo bagera muri babiri ngo baza kuhasiga ubuzima, ngaho niho akomeje kuba habera imirwano. Ariko ngo M23 ngo yarabirukanganye ngo ibageza mu bice bitandukanye by'iki gihugu birimo Rwindi, ndetse ngo naho bita Rubero ngo muri iyi teritwari ngo niho bahise bahungira abarwanyi ba FDC ngo higanjemo ekwarisiyo zabo, ndetse ngo bari barimo gukora n'ibikorwa bibi muri Repubulika Demokarasi ya Kongo muri aka gace, ngo harimo gutwika inka ndetse n'ibindi byabagaragariyeho, harimo ngo ibyo kugenda bafata abaturage ngo bakajya kubafunga. Ibi nibyo byakomeje kugenda bigaragara muri aka gace, ndetse ubu ngo umutuzo kugeza ubu gura hari 100% nyuma y'uko M23 ngo yakongeyeho mu ruci controller neza neza, ndetse ngo ubu yashizemo abitwa abarock defense bari mu kazi wo gucungira umutekano abaturage. Ubu barimo kuryama bagasinzira ndetse ngo bagatayira igihe baboneye nyuma y'uko M23 igezeyo. Noneho ngo aka niko gace ka mbere kari strategic y'urugamba ngo kuba ngo bagafashe ngo nicyo giha icyerekezo.